Ntangire nsuhuza abantu bose bakurikiye iyi cano, ngiye kubigisha indirimbo yoroshye. Yoroshye kuko mbona ni indirimbo igizwe n'amanota abiri azwi, abiri yonyine azwi akurikirana, ahubwo wenda ikigora kikaba finger style. So re so re amafaranga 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 tuyita mahanya tuyita mahano tuyita mahanya tuyita mahano yoga zinga yoka byara yoka ramba imana itayaguhaye urayarinda ukayarunda akaguca amafaranga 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 ni indirimbo yoroshye sol na re byose ni majeri uburyo rero bigenda ni style ukomezamo ukaririmba nuko indirimbo iteye pe rebe neza reka wenda nkoresheje intoki ebyiri kugira ngo n'abadakoresha arpeggio ariko n'ukoresha arpeggio yakomeza akayikoresha ni gutya urakomeza ukagenda ni indirimbo izamo contralto icyo bita mu muziki contralto assertivo off beat on beat byose bizamo buri mwe aririmba avuye kuri tan ubundi akayigwamo ubundi akayivamo ubundi akava kuri beat ubundi akayijyamo niko bimeze aha reka rero ducurange tunaririmba so re so re amafaranga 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 aha niko bakoresha arpeggio noneho ko bakoreye ku badakoresha arpeggio bakoresha izi ntoki gusa amafaranga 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 iyi mama itayaguhaye urayarunda ukayarunda akaguca mu myanya y'intoki amafaranga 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 tuyita manya tuyita mana tuyita manya tuyita mana yoga tsinda yoga byara yoga ramba amafaranga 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 biri kugaragara ndakeka Nuzajya rero ikintu kimeze gutya wenda kigira ujye uhita wigiraho n'ibindi byinshi wewe wige kwihuta utangira ugenda gake ukagenda wongeza twakongeramo n'ibindi
subscribing, liking, commenting, na sharing ni Pareke Patrick mwari kumwe muri risomo so turi kumwe ubutaha.